Lucky Philippe Dube niwe mucuruzi wagurishije muzika ye kurusha abandi muri Afurika. Izina rye riracyibukwa n'abakunzi b'injyana ya reggae. Urupfu rwe tariki ya 18 z'ukwa 2007 rwashenguye imitima ya benshi. Ibuka ko ari Online TV ukurikiye, ntiwibagirwe gukanda subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru entertainment. Ukugezaho ikiganiro ni Sibomani Zaki nk'uko bisanzwe. Dube yakoze album ya 22 mu myaka 25. Yatangiye muzika afite imyaka 18 mu itsinda rya mubyara we ryitwaga The Love Brother, ryaririmbaga umuziki w'abazuru. Nyuma yabonye ko injyana ya reggae ikunzwe, afata igitekerezo kuri Jimmy Cliff na Peter Tosh, nawe atangira reggae irimo ubutumwa bw'imibereho rusange na politiki bigendanye kandi n'irondaruhu kubera abirabura bo mu gihugu cya South Africa. Yabaye icyamamare kubera muzika ye. Lucky Dube yazamuye ijwi rya Afurika muri muzika ya reggae ku rwego rw'isi, aho yafatwaga nk'aho ari we njyana ya Jamaica. Gusa tariki ya 18 z'ukwa 2007 mu ijoro Johannesburg, ubwo yari amaze gushyira abana be 7 kwa nyirarume wabo, yagiye mu modoka ye ya Chrysler 300C, maze abajura 3 baramukurikira. Polisi yatangaje ko abajura bashakaga kumwiba imodoka yewe baje kumurasa arapfa, ariko batari bamenye ko ari Lucky Dube, ahubwo bari bagize ngo ni umukire w'umunyanigeria. Abo bagabo 3 batawe muri yombi bashakaga kumwica. Icyaha cyabahamye muri 2009, bose bakatirwa igifungo cya burundu. Lucky Dube wari ufite imyaka 43 yasize indirimbo nyinshi zakunzwe nka I Am Prison, Kiss No Frog, Reggae Strong, Different Color One People, Together as One, Guns Rosa, Slave and Remember Me. Tariki ya 18 Ukwakira ni tariki itazibagirana mu mutwe w'abakunzi b'injyana ya reggae. Mu mwaka wa 2007 aribwo hasakaye inkuru ibika urupfu rwa Lucky Dube, umwe mu bagabo bakomeye mu mateka y'injyana ya reggae. Philippe Lucky Dube wakunzwe kwitwa Lucky Dube nk'izina ry'ubuhanzi, yavutse tariki ya 3 Kanama mu 1964. Avukira muri Mpamaranga ho mu gace ka Almero, hakaba hari muri Transvaal y'uburasirazuba muri Afurika y'Epfo. Aza kwitaba Imana kuri tariki ya 18 Ukwakira 2007 Rosettenville mu mujyi wa Johannesburg. Arashwe n'abagabo 3 bavuga ko bari abajura bashakaga kumwiba imodoka yarimo. Nyina umubyara Sara niwe wamwise Lucky, bivuze umunyamahirwe. Iri zina ryaturutse ahanini ku bihe bitoroshye by'uburwayi bukomeye cyane Lucky Dube yanyuzemo nyuma y'amezi make yavutse, ariko akaza kubaho. Inkomoko y'iri zina ryavuzweho byinshi, aho televiziyo ya CNN yo yavuze ko Lucky byaturutse ku kuvuka kwe mu buryo bugoranye, kuko yavutse ari inda ivuyemo itagesheje igihe, ariko akabaho. Lucky Dube yagize abavandimwe 2 ari we Thandi na Patrick. Dube yarezwe cyane na nyirakuru, mu gihe nyina umubyara yamaraga igihe kinini atari kumwe nawe, yagiye gushaka imibereho. Mu kiganiro yatanze mu mwaka wa 1999, Dube yavuze ko nyirakuru yamubereye umuntu w'igitangaza, akaba ari nawe afata nk'uwatumye abo yabayeho. Lucky Dube yakuze afite inshingano zo kuzatunga umuryango we wari ukennye. Akiri muto yari umukozi mu busitani, ariko nyuma yo gusanga amafaranga akorera ari make atazamufasha gutunga umuryango we w'ahazaza, yahisemo kujya kwiga kugira ngo azabone amahirwe yo gukorera amafaranga menshi. Ageze ku ishuri yinjiye muri korali hamwe n'inshuti ze bahuriye ku ishuri, bakoze igikundi bise The Sky Band. Ari ku ishuri yamenye ibijyanye n'umuryango wa Rastafari, maze yiyemeza kuba umurasta. Ku myaka 18 ubwo Dube yigaga mu mashuri yisumbuye, yategerezaga ko ibiruhuko bigera kugira ngo ajye gukoresha indirimbo ze za mbere. Icyo gihe yakoranaga n'itsinda rya The Love Brother, ari naryo ryamufashije kugera kuri album ye ya mbere yise Lucky Dube and the Super Soul, aho hari mu mwaka wa 1982.
Lucky Dube yagiye arangwa no kwibanda kuri bimwe mu bihe yanyuzemo akiri muto mu gihugu cye mu ndirimbo ze, cyane cyane akibanda ku buzima bwa politike, avuga kuri Afurika muri rusange. Ivanguraruhu ryari ritsikamiye abirabura ku isi, by'umwihariko muri Afurika y'Epfo. Ibibazo bijyanye na politike, imibanire y'abantu ndetse no ku buzima bw'ikiremwamuntu. Indirimbo zigize alubumu ye ya mbere Dube tigeze aziyandikira, uretse alubumu zindi zakurikiye iya mbere. Kuri alubumu nka All Stars, Never Die yasohotse mu 1984, niho yagaragaje uruhare runini ku itegurwa ryayo, bitandukanye n'iya mbere cyane. Lucky Dube watabarutse ku myaka 43 yari amaze kubaka izina muri muzika ndetse cyane mu njyana ya reggae, akaba ari n'indirimbo ze zose yazikoraga. Yagiye yegukana ibihembo bikomeye bya muzika ku rwego rwa Afurika ndetse no ku isi yose. Kagana Music Awards yahawe mu mwaka wa 1996 k'umuhanzi mpuzamahanga w'umwaka, Artist International de l'Année, n'icya World Music Award de Monde Carlo, icya Serious Reggae Business yahawe nk'umuhanzi ufite alubumu yagurishijwe neza, ndetse n'ibindi. Lucky Dube yagiye agaragaza gukunda no guha agaciro ikiremwamuntu cyane, bitari ibyo mu ndirimbo gusa ahubwo no mu buzima busanzwe, kuko yababazwaga n'akarengane abantu bamwe bagirira abandi. Ubwo yasuraga u Rwanda akagera ku rwibutso rushyingwaho inzirakarengane za Jenoside yakorewe Abatutsi rw'i Kigali ku Gisozi, yasohotse atabasha no kuvuga, ku buryo atabashije no kuvugana n'itangazamakuru kubera ikiniga cyinshi, ahubwo yahise asuka amarira menshi cyane. Kwihangana biramunanira kubera uburyo yabonye inzirakarengane zishwe. Lucky Dube yasutse amarira Kigali kubera ibyo yari abonye mu rwibutso rw'inzirakarengane zazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Lucky Dube yakoreye ibitaramo bitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda, birimo ibitaramo bya Fespad ndetse n'ibindi yakoraga mu buryo bw'umwimerere. Akaba ari we muhanzi wa mbere ku isi waje mu Rwanda akuzuza Stade Amahoro. Lucky Dube yavugaga ko yemera Imana imwe gusa. Ku bamuzi neza, ntiyanywaga itabi ndetse n'ibindi bisindisha, bitewe n'uko ngo yashakaga guha urugero rwiza abana be ndetse n'urubyiruko muri rusange. Yubaha imyemerere ndetse n'umuco wa buri muntu. Yakundaga kugira ati, niba ndi umurasta, kumva kugira imisatsi itendera, kunywa urumogi cyangwa gusinda, mu by'ukuri ntabwo naba ndi umurasta. Ndi umurasta nimba imyemerere ikwiriye, mbega uwo nkwiriye kuba we utunganye. Lucky Dube yakundaga kuvuga ko atemeranywa n'abitwa ko basenga ariko bagashyigikira ibikorwa by'ihohoterwa. Yakundaga bidasubirwaho umuhanzi w'injyana ya reggae Bob Marley, dore ko hari ubwo yajyaga ahera ku ndirimbo z'ubwo yaririmbaga mu bitaramo bitandukanye, cyane cyane bitewe n'indirimbo ze nka One Love n'izindi zatumye amukunda. Yakundaga kuririmba ashyigikiwe n'abaririmbyi babiri iruhande rwe, kuko Bob Marley yabigenzaga. Iby'urupfu rwa Lucky Dube hari mu ijoro rya 18 Ukwakira mu mwaka wa 2007, nyuma yo gusiga abana be 7 ku rugo rwa mukuru we, maze abajura bamutera bashaka kwiba imodoka ye yo mu bwoko bwa Chrysler 300C, akaba yari imodoka ihenze cyane. Lucky Dube yasize abana 7. Indirimbo ze nka Remember Me, Prison, Together as One, Romeo ni bimwe mu bikorwa yasize inyuma bitazatuma yibagirana. Bivugwa ko abajura bamurashe akagerageza kubahunga, ariko akaza kugonga igiti kinini akwagwaho, ariko ntibabashije gutwara imodoka bashakaga kwiba, ariko bakaba batari bazi umuntu wari muri iyo modoka. Bakekaga ko ari umukire w'umunyanigeriya bibye, nabo ubwabo bakaba baremeje ko bamenye uwo bishe nyuma yo kumva amakuru bukeye bwaho.
ko ikirangirire Lucky Dube yishwe n'abajura bashakaga kwiba imodoka. Ku munsi Lucky Dube yashyinguweho, abantu 5 batawe muri yombi. 3 muri bo bahamijwe ibyaha byo kwica Lucky Dube tariki ya 31 Werurwe 2009. Bose bakatiwe igifungo cya burundu. Uwavuga ibyaranze Lucky Dube ntiyabiva umuzi n'umuzingo. Wakugezagaho ikiganiro ni Somani Zak. Ibika kari Online TV wari ukurikiye.